tugiye kwitahira iwacu, ibyo byose birarangiye tugiye gutaha iwacu. Batubwiye kenshi gusa ari nta munoza, batubwira cyane ko na heza hisi, baratwigisha ngo isi izadukaranga, baraduhugura ngo isi izatubera ishuri. Ibyo byose birarangiye tugiye gutaha iwacu, ibyo byose birarangiye tugiye gutaha iwacu. Batubwiye kenshi gusa ari nta munoza, batubwira cyane ko na heza hisi, baratwigisha ngo isi izadukaranga, baraduhugura ngo isi izatubera ishuri. Ibyo byose birarangiye tugiye gutaha iwacu, ibyo byose birarangiye tugiye gutaha iwacu. Haleluya, haleluya. Ngo ibyo byose birarangiye tugiye kwitahira iwacu, tugiye kwisangira umukiza wacu aho yaduteguriye. Ngo mu rugo kwa data hari amazu menshi, kandi yagiye kuyadutegurira. Imana ishimwe. Uwo ni Kristo Yesu umwami w'abami, ni Kristo Yesu wanesheje. Amina, haleluya. Yaje hano mu isi aza gucungura, aza kunshungura, aza kugucungura. Wari warazimiye, wari umunyabyaha uri kure cyane, Uwiteka arakwiyegereza. Kristo Yesu arakwiyegereza gushyira mu muryango w'Imana, aguhindura umukiranutsi. Haleluya, izina ry'Imana rishimwe hejuru. Isi koko nibyo igeze ku musozo ku impamvu nyinshi. Hari ubuhanuzi bwagiye buvugwa, abahanuzi bagiye bavuga iminsi ibi by'ibihe, ibintu bizaranga imperuka. Bavuze ku indwara z'ibyorezo, abana gusuzugura ababyeyi, ubusambanyi bw'uburyo bwinshi buziyongera, abatinganyi, abagabo ku bagabo bakendana, ndetse abagabo bagasenya ingo z'abandi, abagore bagasenya ingo z'abandi, bakaca inyuma abo bashakanye. Ibyo ni ibimenyetso by'ibihe, igihe gikomeye. Dore indwara z'ibyorezo zidakira, kwambara agapfukamunwa nta tangiro nta herezo. Muntu kenshi abantu benshi bagiye babyumva, ndetse n'uyu munsi arabibwirwa ariko bakabihakana. Izina ry'Imana rishirwe hejuru. Ariko hahirwa bapfa bapfira mu mwami Yesu. Haleluya, haleluya. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshuti mukundwa ukurikiye iki cyigisho, uyu munsi ndaguhanurira kugira ngo ubu umukiranutsi, va mu byaha wihana uhindukire kugira ngo uhindure abandi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya. Reka dusenge kugira ngo twumve icyo Imana ivugana nawe, icyo Uwiteka antumye muri aka kanya kuri iki gicamunsi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Mwami Imana Nyiringabo, urakoze ubw'aka kanya unyemereye mu izina rya Yesu. Cishijwe bugufi imbere y'ubwiza bwawe, ururuka uze unkoreshe mpinduka igikoresho cyawe kubwira ijambo rigiye kuvugirwa ahantu, kandi nsengera abagiye kuryumva bose mu izina rya Yesu. Icyo mpeje nirukanye n'imyuka mibi mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Nirukanye Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Ndahamagara imbaraga z'umwuka wera, ndahamagara ijuru kugira ngo zize ziyobora aha hantu. Reka ziyobora iki cyigisho, kandi zikore kuri umwe wese ugiye kumvira ijambo mu izina rya Yesu. Ni ijambo wandikishije, ni ijambo wakoresheje akanwa k'abahanuzi kugira ngo abubu bwoko bumve imiburo binyuze ku bakozi watoranije. Urakoze nk'umukozi wawe, urakoze yuko data unyemereye, urakoze yuko ishimwa ari ryawe, kandi urakoze yuko ukwiriye gupfukamirwa. Urakoze yuko unyemereye, bisabye nizeye yuko bikozwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshuti mukundwa, Imana yongeye kunshoboza kugira ngo mbashe kuganira namwe, mbashe kuvugana nawe, mbashe kuvugana n'ubwoko bw'Imana. Ijambo Imana yandikishije, ubutumwa Imana yampaye iri kumpa mu minsi, ubutuma Imana iri gukomeza kunkangurira kubwira abantu yuko isi nta mahoro ifite. Isi nta nubwo izigira na rimwe iguha amahoro. Birashoboka ko uzaba ufite amafaranga, ukagura igitanda ariko ukaryama ntusinzire, ndetse ugashaka ibinezeza by'umubiri ariko amahoro ukayabura.
izina ry'Imana rigusange, ndetse uzagerageza kwiga koko nibyo nubwo tubikeneye. Uzakenera kugera kure, ugira impamyabushobozi zihanitse, ariko ntabwo ibyo byose bizatuma umenya ubwenge ugera aho ugeze. Abashakashatsi bahora bashakashaka, ariko iki ni ikimenyetso yuko ntawe ugera ku butunzi bw'isi. Nicyerekana ko ntawe ugera aho ashaka. Umwana w'umuntu ahora ashakashaka, ariko igikomeye ni ukubaha Imana. Kubaha Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nagusaba rero uyu munsi aho uri gutangira gutekereza ukuntu wareka gushyira imbere ubwenge bwawe, gushyira imbere ibitekerezo byawe, ahubwo ugashyira imbere Uwiteka Imana. Ukumva ko Umuremyi wawe yagushyize hano ku isi, kandi igihe kizagera aze kukubaza icyo wakoresheje ubutunzi yaguhaye. Nta kindi mvuga, ko yaraguhaye umwuka uhumeka. Ese uwo mwuka uhumeka ukoresha iki? Ese akanwa yaguhaye ugakoresha iki? Ese ururimi yaguhaye ukoresha iki? Ese amaboko yaguhaye? Ese ibirenge yaguhaye bikoresha iki? Imana igusange. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Hamwe n'ibyo rero, ntangiye nsuhuza abo hirya no hino abankurikira ku mbuga nkoranyambaga bari ku migabane y'isi, mbasuhuza kandi mbabwira ngo nibakomere. Izina ry'Imana ribasanga kandi ribagirire neza. Uyu munsi rero ndashimira Imana kuko ikomeje kunshoboza kubwira ijambo riri kumanuka. Imana ikomeza kunkoresha mu bihe nk'ibi bitoroshye kandi bikomeye, ibihe bigoye, ibihe byo gutaka tugatakira Uwiteka kugira ngo atwumve, ibihe byo gutaka kugira ngo habeho impinduka ku buzima bw'abantu, igihe cyo gutaka kugira ngo abanyabyaha bihane, igihe cyo gutaka kugira ngo Uwiteka aze atwongera amavuta, Uwiteka yongera abizera amavuta, Uwiteka yongera arwanira itorero rye mu bihe nk'ibi bikomeye. Dore abenshi basubiye inyuma, abenshi batangiye gusubira inyuma kubwo kwireba, kubwo guhura n'intambara n'ibibazo, aho gutakira Uwiteka ahubwo bagatakira abantu. Kandi abantu ntabwo bazakumva, abantu ntabwo bazakurengera, abantu ntabwo bazumva ijwi ryawe. Tugeze mu gihe gikomeye, dore iherezo rya byose riri bugufi, ariko igikomeye cyane nuko wakwishingikiriza ku Muremyi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ariko umwanditsi wa Zaburi igice 136 ku murongo wa 2 aravuga ngo nimushime Imana nyamana, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Amina. Imbabazi zihora ku biringiye Uwiteka, imbabazi zihora ku basanga Uwiteka, kuba mutakira ijoro na kumanywa. Haleluya. Imbabazi zihora zireba kandi zisanga abatumbiriye Uwiteka. Yehova mwiza. Haleluya. Urero urakiranuka, kandi imbabazi ze zahora ibihe byose. Hahirwa umusanga, kuko ntazaguhana ntazagutererana. Uzanyura mu bikomeye ariko azabana nawe, uzanyura mu bigoye. Haleluya. Uzaba unyuze mu ntambara zinyuranye, ariko Uwiteka azazikurwanira. Nukuri ntabwo uzakorwa n'isoni. Ndakwiringiza Uwiteka, ndagushyira mu biganza by'Uwiteka Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uyu munsi ndakurarikira kugira ngo wumve icyo Uwiteka avugana nawe. Ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana, kandi byandikiwe kugira ngo bikwigishe, kandi kugira ngo bigire umumaro muri wowe, bikwihanganishe kandi biguhumurize. Haleluya. Uguhumurizwa gutangwa nabyo, kandi biduheshe ibyiringiro. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo tubisoma mu rwandiko rw'Abaroma ibice 15 umurongo wa 4. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Indirimbo umuririmbyi niwe waririmbye ngo nge nzahora ndi umukristo, nge ndi umukristo yaba mu byago yaba, ngo nzahora ndiwe mu bihe byose kandi ngeze kugupfa. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ese nawe nshuti muvandimwe, ese nawe uzahora umukristo? Ese Imana ko yaguhamagaye aho uracyashobora kwihamya, cyangwa amaganya y'isi agusubije inyuma, cyangwa ukubaho ubuzima bukugoye cyabutumye usubira inyuma? Ariko umuririmbyi ati niyo napfa, niyo nageza kugufa, nzapfa nyihimbaza, nzapfa mpimbaza Uwiteka Imana.
izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uyu munsi wa none nshuti muvandimwe, ijambo nyamukuru tugiye gusangira ni ijambo Imana yashyize ku mutima rivuga ngo umunsi w'Uwiteka. Habaho iminsi koko nibyo, burira bugacya ndetse ukabona urarya uranywa, ukabona ibintu byose byagenda neza, ugahaguruka niba ufite akazi ukakajyaho, niba ufite ubucuruzi ukajya mu bucuruzi, ibyo ukora byose Imana yashoboye kugucira inzira, ubona bwira bugacya. Ariko ndashaka ngo ngubwire ngo nshuti muvandimwe, hari umunsi w'Uwiteka. Ese umunsi w'Uwiteka ni uwuhe? Imana idusange kandi iturwanirire. Ni umunsi Uwiteka azaza kukubaza itaranto yakubikije. Ni umunsi Uwiteka azaza kukubaza se wakoze iki, ko yakuremye ikagushyira hano ku isi, nk'uko yaremye Adamu na Eva ikabashyira muri Edeni. Barangije barayoba, bumvira ijwi rya Satani, bumvira ijwi ry'umwanzi, aho kugira ngo bumvire umuremyi. Igihe cyaje kugira ngo baza kwisobanukirwa ko bambaye ubusa. Ubwiza bw'Imana iyo bwakuvuyeho umera nk'uwambaye ubusa. Ubwiza bw'Imana iyo bwakuvuyeho ntabwo wongera kubwiriza, ntabwo wongera kwambikwa imbaraga, ahubwo wabambaye ubusa. Ntabwo ukigenda wambaye, wandutse nk'umuntu udafite ahava n'ahagera, nta objectif ugifite, ntabwo wongera kumva ijwi ry'Imana. Ariko uwo munsi w'Uwiteka, umunsi waje, ese witeguye kuzasubiza Imana icyo wakoresheje itaranto yaguhaye? Ese kwambuye uwo mwuka uhumeka uyu munsi, ese Imana ikakubaza iti mu gihe cyose wamaze wakoze iki? Ese wabona igisubizo? Ariko Uwiteka uyu munsi arakubwira ngo tangira witekerezeho, tangira utekereze ku munsi w'Uwiteka, umunsi uzaza, uzabona icyo uvuga. Nicyo nge nagusabira. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Reka dusome twihuse mu rwandiko rwa Maraki ibice, reka ture Maraki ibice 3. Reka dusome umurongo wa 19. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ibice 3 Maraki umurongo wa 19. Aratubwira ngo umunsi w'Uwiteka, ni ku mutwe w'amagambo uvuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze haba umunsi uzabatwika bashire. Ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga, ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Imana idusange ngo hazaba umunsi w'Uwiteka. Abantu benshi batekereza ko bazarya bakanywa ubwo bikarangira, bakabona barajya mu mirimo inyuranye, ariko ntibatekereze ko hazaba umunsi w'Uwiteka. Umunsi w'Uwiteka urahari. Bibiliya iratubwiye ngo hazaba umunsi w'Uwiteka utwika nk'itanura. Abantu benshi barabihakana cyangwa bakavuga ngo ntibishoboka. Yego, Imana igira imbabazi, ariko igira imbabazi igihe uri no mu byaha, kuko irakurinda kubw'urukundo rwayo, ikavuga uti uyu muntu azankorera. Ariko hari benshi babigwamo. Hari abajya kwiba bakabigwamo, hari abajya mu busambanyi bakabigwamo, hari abajya mu byaha bakabigwamo, ariko baba babuze ubugingo. Ariko uyu munsi tekereza wowe ugihumeka, wowe ugifite uyu mwanya, tekereza ko hazaba umunsi w'Uwiteka. Umunsi w'Uwiteka uzaza utwika nk'itanura. Ese niba ukora ibyaha, uwo munsi ubaye umunsi wasubiza iki? Ese ho Kristo atinze kugaruka gutwara itorero, uyu munsi akagusanga mu byaha, ese wajya hehe? Ubwo se ntiwaba urimbutse wizize? Imana igusange ngo hazaba umunsi w'Uwiteka, kandi uwo munsi uzaba utwika nk'itanura, ngo abibone Uwiteka ntabwo abakunda, abibone bose n'inkozi z'ibibi bose bazaba ibishingwe. Ibishingwe ntabwo byongera gukenerwa. Ibishingwe ntawe nifurije ko yazaba ibishingwe, ahubwo nifuje ko hazaba umukiranutsi, ko watangira kugendera ku mategeko n'amabwiriza y'Uwiteka, ukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukabasha guhinduka icyaremwe gishya, ubuzima bwawe bugahinduka, ukaba uwejejwe muri Kristo Yesu, ukagira silence. Iyo hazi intambara n'ibibazo ntacyo uzaba, kuko wamaze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uyu munsi w'Uwiteka uzazira abanyabyaha. Uyu munsi w'Uwiteka uzazira abantu banze guhinduka. Ese wanze guhinduka kugeza kuri iyi saha? Uyu munsi ukomeje gukora ibyaha ukabyisasira, dore usenya ingo z'abandi, dore uca inyuma uwo mwashakanye, dore uranywa ugasinda,
uranywa ugahinduka umuntu utagira ubwenge, kandi Imana yakuzanye hano iguha ubwenge, iguha amahitamo meza. Ese uyu munsi uhisemo iki? Ese guhitamo kwawe ni ukuhe? Amahitamo yawe niyo azaguhesha ubugingo, amahitamo yawe niyo akugira umukristo, niyo akugira icyaremwe gishya. Hunga umujinya uzatera, hunga udapfa, Imana igusange kandi ikugire neza. Ngo Bibiliya iratubwira ngo abibone bose n'inkozi z'ibibi bazaba ibishingwe, niko Uwiteka Imana avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Ese ko numva kurimbuka kuzaba gukomeye? Iri jambo ntabwo ari njye urivuze nk'umukozi w'Imana, ahubwo agenda igikoresho Imana iri kunkoresha. Imana iri kumbwira muri iyi minsi ngo mbibwire abantu ngo bitekereza ko ariko bizahora. Oya, kuba mutegereza nibo bafite amahirwe yo kuzamubona. Kuba afite ibyiringiro nibo bazamubona. Ntabwo uwo munsi uzagira icyo batwara, ariko wowe ugikora ibyaha, wowe ukigendera mu byaha, ufite akaga. Biratubwira iyo turebye muri Bibiliya mu Barome bice 14 umurongo wa 12 haravuga ngo nuko rero umuntu wese muri twe azimurikira ibyo yakoze imbere y'Imana. Imana izakubaza impamvu waburiwe kenshi ngo uve mu busambanyi urabyanga, dore uri umutinganyi. Imana igusange wanze guhindukira, urakomeza kugendera mu buyobe. Dore uri umugabo, Imana yakuremye uri umugabo, ariko urashaka kwigira nk'umugore, ukadefiriza, ukambara amaherene, ugahindukira ugashaka kwitwara nk'abagore, kandi nyamara Imana yaguhaye ubutware urabwanga. Ese kuri kubwanga amaherezo yawe azaba yahe? Nta kindi ni ugutwikwa. Imana igusange. Ariko uyu munsi wumviye ijwi ry'Imana, wimviye ijwi ry'Imana, uyu munsi wahinduka, waba icyaremwe gishya, kandi nawe ubuzima bugahinduka, ugahamya kugira neza kw'Imana. Imana igusange kandi ikugirire neza. Uwiteka Imana abenshi baravuga ngo ntabwo yabikora, ngo igira impuhwe n'imbabazi. Oya, ijambo ryo rirakumanikiye uyu munsi. Kuva kera uko yari iri n'uyu munsi ntihinduka. Izahana abibone, izahana abagizi ba nabi, izahana abicanye, izahana abarozi. Uwiteka Imana ntabwo izakomeza kwihanganira ko abarozi baroga, ntabwo izakomeza kwihanganira ko abicanyi bakomeza ubwicanyi, ntabwo Imana izihanganira ko abagira ishyari cyangwa abagambira kugira nabi bagenzi babo ikomeza kubirebera. Imana ifite imbaraga n'ubutware, itanga igihe cyo kwihana, nicyo gihe cy'imbabazi. Ariko si izo mbabazi zizahoraho, izo mbabazi z'Uwiteka Imana zizahoraho. Uyu munsi fata icyemezo kugira ngo Uwiteka agusange. Bibiliya iratubwira iki gice, iyo dukomeje iki gice, Maraki igice cya 3, ngo kandi uwo munsi nta muzi uzasigara. Azaba ari umunsi uteye ubwoba, azaba ari umunsi ukomeye, azaba ari umunsi ibikomeye. Abakomeye n'aboroje bose bazagara imbere y'intebe y'Imana, bacirwa imanza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ibi ni amagambo Uwiteka avuga, ni amagambo Uwiteka avuga. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. 22 aravuga ngo nimwibuke uko amategeko y'umugaragu, ngo nimwibuke amategeko y'umugaragu wanjye Mose, ayo namutegekeye i Horebu. Imana ishimwe, yamuhaye amategeko 10 Abayisiraheli bagomba kugenderaho, ariko amategeko arabananira. Yohereza Kristo Yesu kugira ngo aze kuncungura, aze gucungura nawe. Buri wese umwizera ntazakorwa n'isoni. Ni umwizigira ugahinduka, uzaba icyaremwe gishya, kandi Imana ihindure ubuzima bwawe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Bibiliya iravuga ngo ese niki twakora kugira ngo tubashe guhunga umujinya uzatera? Ese niki jyewe nawe twakora? Uyu munsi ndakuburiye kugira ngo wumvire ijambo rirakumanuke mu matwi yawe. Fata icyemezo. Imana ntabwo ari umuntu, ntabwo ari umuntu nkawe wisubiraho ngapanga gahunda kavati nzakora iki ariko bigahinduka. Icyo yagambiriye izagikora. Ijambo rirakumanukiye uyu munsi ngo fata icyemezo muvandimwe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro.
reka turebe Mika igice cya 6:8. Niyo batubwira ngo yewe mwana w'umuntu yakweretse icyiza icyo ari cyo, icyo Uwiteka agushakaho ni iki? Ese ni icyo Uwiteka agushakaho kugira ngo ukirurira mujinya uzatera? Umunsi w'Uwiteka, umunsi wamanutse, umunsi Uwiteka yaje kukubaza itaranto yaguhaye, umwuka yaguhaye, ubuzima yaguhaye, umunsi yaje kubikubaza uzasubiza iki? Bibiliya avuga ngo Uwiteka icyo agushakaho ni iki? Ngo ni ugukora ibyo gukiranuka, ni ugukunda kubabarira. Kiranuka mu gatoya no mu kanini, kandi ujye ubabarira abaguhemukiye, wihane icyaha n'igisa nacyo, uve mu businzi, uve mu busambanyi, uve mu bujura, uve mu butinganyi, uve mu burozi, uve mu ngeso za kamere, maze utangire uhinduka umwana w'Imana kugira ngo utazakorwa n'isoni kuri uriya munsi. Ngo Imana irashaka ko ukiranuka kandi ukagendana n'Imana, ukumva ijwi ryayo, wicisha bugufi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Abantu benshi bakunda kwishyira hejuru kubera imyanya bafite cyangwa kubera amafaranga bafite, bakumva ni ibihangange, bakumva ko uwo munsi w'Uwiteka nuza ahari bazagura urupfu, ariko ntibishoboka, ntabwo bibaho. Nshuti muvandimwe, umuntu uzi wigeze agura urupfu azabimbwire, ntabwo bibaho, ntibishoboka. Ese uramutse upfuye mbere yuko Kristo Yesu agaruka, ese ntiwaba urimbutse? Ariko ijwi rirakumanikiye uyu munsi ngo garukiraho. Hunga udapfa, hunga udapfa, hunga umujinya uzatera muvandimwe. Bibiliya iratubwira muri Ezekiyeli ibice 18 guhera ku murongo wa 20 ngo ubugingo bukora icyaha, ubugingo ngo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ngo umwana ntazazira ibyaha bya se, kandi na se ntazazira ibyaha by'umwana we. Gukiranuka k'umukiranutsi kuzaba kuri we, kandi ibyaha by'umunyabyaha bizaba kuri we. Ntabwo papa wawe azakora icyaha ngo kibazwe, umwana ntabwo azakora icyaha ngo bibazwe se, ntibishoboka. Ahubwo umunsi w'Uwiteka ubwo uzaza buri wese azimurikira ibyo yakoze imbere y'Imana. Hunga udapfa. Ntabwo ndako kubwira ngo Imana iguhaye inzu cyangwa imodoka, ibyo ni ibisanzwe. Imana irabizi ko tubikeneye. Icyambere Imana idushakaho ni ugukiranuka. Imana irashaka ko wumva ijwi ryayo. Imana ishaka ko uyu munsi uyumvira ugahinduka, ukaba icyaremwe gishya. Ibindi by'uburwayi, ibindi by'impanuka n'intambara ntibikureba, kuko ibyo Uwiteka arabizi, yabikuraho. Ese ko tuzi guha abana bacu ibibi? Ese ko tuzi gukorera abana bacu ibyiza? Ese ko tutazi gukorera abana bacu ibibi, ubwo tubakorera ibyiza? Ese Uwiteka ni gute atazadukorera ibyiza? Imana ishimwe kandi yabwa icyubahiro. Nshuti muvandimwe, uyu munsi wa none garukiraho, hinduka icyaremwe gishya kugira ngo Imana ikore muri wowe. Ntabwo duha abana bacu ibibi, ahubwo tubishakira ibyiza kandi turi babi. Ese Imana ni gute nuhindukira itazakurinda? Ese ni gute itakwishimira? Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umurongo 21 Ezekiyeli ibice 18 ngo ariko umunyabyaha nahindukira akava mu byaha bye byose yakoze, agakomeza amategeko yanjye yose kandi agakora ibitunganye bihwanye n'amategeko, nukuri azabaho, ntabwo azapfa. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo ibyaha bye byose yakoze na kimwe kizamubarwaho, azabeshyeho nuko yabaye umukiranutsi. Imana ishimwe kandi yabwa icyubahiro. Hinduka umukiranutsi, kuko iyo wakiriye Kristo uhinduka umukiranutsi. Nta rubanza ruba rukikuriho, nta muntu uba ukigushinja icyaha kabone niyo abantu bakucira urubanza uko babyumva, ariko imbere y'Uwiteka ubukiranutse. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshuti muvandimwe, Imana irashaka kuba umukiranutsi. Imana irashaka kureka ibyaha. Imana irashaka ko umunsi izagaruka ije guhemba no guhana izasanga warahindutse. N'inyembuwe n'imbabazi irakicaye ku ntebe y'imbabazi. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Muvandimwe, iri jambo rirakumanikiye uyu munsi. Fata icyemezo. Ndashoje, ariko mbere yuko nsoza,
ese ndakubaza, witeguye guhinduka ukava mu byaha ukereka kwitwa umunyabyaha ko ari ahubwo ukitwa umukiranutsi? Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Reka kuba umunyabyaha ahubwo umukiranutsi. Haleluya. Ngo imbere y'Imana afite umuntu umvugira, nawe wagira umuntu ukuvugira. Kristo Yesu yakuvugira kuko yaje gushaka. Kristo Yesu yaje gushaka abanyabyaha kugira ngo abahindure bashya. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Erega ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gishya, ngo dore ibya kera biba bishize, byose bihindutse bishya. Nawe ubuzima bwawe bwahinduka bushyashya, kandi umunsi Uwiteka yazagaruka aje guhemba no guhana, akazasanga witeguye. Ntuzakorwe n'isoni, ntuzagire ikimwaro. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Uwo munsi uzatwika abanyabyaha ukazawukira. Reka dusenge, ariko nkusaba kugira ngo utekereze kuri ijambo kandi uhindukire. Ntabwo rimanikiye ubusa mu bihe nk'ibi, ibihe bya nyuma. Ibi bimenyetso byose uko byavuzwe, uko byahanuwe, biri kugenda bisohora. Indwara z'ibyorezo, murabona ko muri minsi no kwambara agapfukamunwa niko kabaye irangamuntu. Ibihe biri kugenda bidusatira. Nshuti muvandimwe, uratekereza iki? Urateganya iki? Birakwiye ko turira tukaboroga, tukavuza induru, tugatakira Uwiteka kugira ngo aze ahindure imitima ya benshi. Imana idusanga. Reka dusenge dusoza. Uwiteka mwa Imana nyiringabo, urakoze kubwira ijambo rimanutse. Iri jambo rivuga ngo umunsi wawe uzaza uje guhemba no guhana. Ni umunsi uzaba utwika, ariko uzaza utwika abanyabyaha, uhemba abakiranutse. Ndagusabye kugira ngo rero buri umwe wese wumvishe iri jambo yongere yisuzume, maze areke ibyaha ahindukire, kandi ngo uzamugirira ibambe. Uwumvishe iri jambo akarishyira mu bikorwa agahinduka, akareka ibyaha, akareka icyaha n'igisa nacyo, akitunganya akiyeza, uzongera umwumve kandi umugirire impuhwe, umugirire imbabazi. Urakoze yuko ubyumvishije kandi ubikoze. Urakoze yuko uri mwiza, kandi urakoze ko Uwiteka witeguye kuzadukoresha iby'ubutwari. Kandi ubwo Kristo azagaruka aje gutwara itorero, akazasanga itorero ridafite ikizinga n'umunkanyari. Urakoze yuko ubyumvishe kandi ubikoze. Amen, amen. Imana ishimwe nshuti mukundwa kubwo ukurikira ijambo, ariko ndagushishikariza kugira ngo iri jambo uryumve kandi urimenyeshe n'abandi, kugira ngo nabo babashe kurikurikira, nabo bahunga umujinya ugiye kuzatera. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ndabakunda cyane. Ubuntu n'imbabazi by'Imana bibane namwe mwese. Amen, amen. Shalom, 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 shalom. Byose birarangiye, tugiye gutaha iwacu.